kuko imbabazi ze zihora iteka ryose. Uririmbira Uwiteka kuko ari mwiza, kuko imbabazi ze zihora iteka ryose. Uwiteka akuremeye imbabazi muraka kanya, kubera ko wumvisirisha. Uwiteka akuremeye imbabazi muraka kanya, kubera ko wumvisirisha, kubera guteza amatwi Yesu yamuze naramumenya. Aombe menye Yesu gitaho, ariko we ntiyacitse intege. Nezere muri aka kanya wagize neza waturinze mu mpande zitandukanye wongeye kwemera no gushima ko tugera muri studio kugira ngo tuvuge izina ryawe rikomeye, izina ryawe rifite imbaraga, izina ryawe rifite ububasha, izina ryawe rifite ubushobozi, izina ryawe ryadutanze kubaho. Mwami muri aka kanya duciye bugufi ya kugira ngo rihabwe icyubahiro kandi rishyirwe hejuru, icyubahiro cyamburwa ibintu n'abantu giherezwe wowe. Muri aka kanya cyamburwa bakomeye giherezwe wowe. Mu izina rya Yesu Kristo twirukanye imbaraga zose z'umwijima, twirukanye kirogoya, twirukanye imbaraga z'abadayimoni, turanesha rupfu na kuzimu. Mu izina rya Yesu turatwika ibitero byose byaza kurwanya imbaraga z'Imana uhereye aka kanya. Ibyishyirejeje kuvuga Imana byose bikubitwe hasi, bitabwe kuzimu nyanja kamazuku n'umuriro. Mu izina rya Yesu Kristo imbaraga z'ubutware, data mani shobora zose turaguhamagaye, ngwino ubane natwe, ngwino tugotesha umuco wawe, ijambo ryawe ribe rigari muri twe, ntaba ari twe ahubwo ari uvugira muri twe, aba ari wowe uhagarana natwe, icyo gikomeze kuba icyawe. Mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Imana ishimwe, Imana ibahe umugisha. Muravugana na Hitimana Vincent, ni njye ugarutse kandi kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana, kugira ngo twikomeze muri iki gihe kikoye, muri iki gihe ijambo ry'Imana ribaye ingume, ijambo ry'Imana rikomeye kuryumva. Uhura n'umuntu ati byarakomeye, uhura n'umuntu ati birakaze, uhura n'umuntu ati COVID yarabyangije, uhura n'umuntu ati bimeze nabi, ariko Imana iracyakora, kuboko kwayo kuracyakora, kandi n'ugutwikwe kuracyumva. Tumaramaje guhamya Imana, tumaramaje kubabwira Imana, tumaramaje kubabwira Imana yadukuye ahakomeye, yadukijije uburwayi, yadukijije indwara zitandukanye, Imana yakoze ubukwe bikemera, twabonye Imana mu buryo bukomeye, mu buryo butandukanye, twabonye Imana ikiza inzara, twabonye Imana idukiza gisida, tujya muri sehashika tuvayo, abandi bagiye mu bitaro bikomeye bavayo, babona butari buke bugacya, babona butari bwire bukira. Iyo Mana turacyayivuga, turacyavuga gukomera kwayo. Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Muri aka kanya nicyo gituma bikiduhereje ibyiringiro, bikidukomeje mu rugendo, kandi dukomeje kumaramaza kuvuga Imana. No muri iki gihe gikoye, no muri iki gihe gikomeye, Imana iracyakora. No muri iki gihe biruhije, Imana iracyakora. Kampani yarahombye, ariko Imana ifite imbaraga yo kongera kuguha kampani. Indwara zirakomeye mu rugo rwa, ariko Imana ifite imbaraga zo gukiza indwara. Imana yo mu ijuru tugire neza. Ndagira ngo utangarize muri uyu munsi, Imana igira neza, Imana ikomeye. Ndagira ngo utangarize imbaraga ziri mu gukorera Imana, ziri mu kubaha Imana, ziri mu bushobozi bw'Imana. Izi mbaraga nugendana nazo, izi mbaraga nuzishakisha uko bukeye n'uko bwije, ndagira ngo utangarize ngo uzabona ibihembo bishimishije mu murimo w'Imana, mu mwanya w'Imana, mu ruhande rw'Imana. Imana yo mu ijuru iduhana umugisha. Imana itugire neza, aho uri hose wiyumvemo ikaze, aho uri hose wumve ko intego yacu ari yo kwamamaza ubutumwa bwiza. Ngusaba kugira ngo uze kunyaruka kuri kuri ako kajambo gatukura kanditseho subscribe, kugira ngo ukomeze, dukomeze kubana nawe mu butumwa bwiza, mu kwamamaza ijambo ry'Imana. Kandi nurangiza ujye hasi ureba handitse comment, ukandeho utange comment uko ubibona, uko ubyumva, dukomeze kwamamaza ubutumwa bwiza. Kandi ujye kuri share, ahantu handitse share, uhereze inshuti zawe, amagrupu bamo, abo mugendana, kugira ngo twamamaze ubutumwa bwiza. Imana yo mu ijuru tugire neza. Wasanga udashoboye gukora nk'ibi ngibi, ariko ushoboye kohereza ubutumwa bwiza, guhereza inshuti zawe iri jambo, tubabwiye iri jambo twigishije. Imana yo mu ijuru idutabare cyane.
ahantu turi bukure ikiganiro cyacu turi buhagarare ijambo turi buhagararemo kugira ngo tuze kubasha kuganira ni ijambo riri muri Zaburi ibice 111 umurongo wa 10 niho turi bukure iyi nkuru yacu tugiye kuganiraho ku ijambo ry'Imana haravuga ngo kuba Uwiteka ni ishingiro ry'ubwenge abakora ibyo bafite ubwenge ishimwe rye rihoraho iteka ryose biravuze ngo kuba Uwiteka ni ishingiro ry'ubwenge abakora ibyo bafite ubwenge nyakuri ishimwe rye rihoraho iteka ryose Imana yo mwije tugire neza Imana iturengere cyane hari umuntu uhagarara yarangiza akavuga ngo gendiho gendakomeye gendiho gendakomeye akumva arahagaze urinde wo utashima Imana urinde wo udashobora kuzamura umutima wawe ngo uhereze Imana icyubahiro ugezaho utagira icyo usaba Imana ugezaho utagira icyo wumva wakenera kuma kuburyo uvuga ngo genda akomeye urareba gatuza ngo genda akomeye urareba amafaranga ngo genda akomeye urareba icyubahiro n'igihagararo ngo genda akomeye urinde ugeze he hangana iki hashoboka kuburyo utakubaha Imana kuburyo utacira bugufi Imana kuburyo umutima wawe wageraho wishira hejuru ukavuga ngo genda akomeye ntacyo saba Imana baravuga ngo muri iminsi tugomba gusenga mwene da tugomba gusenga kubaha Imana baravuga ngo ariko ibyumbwira ni ibiki ngenda senga aho ni ndasenga kandi umaze imyaka ingahe utajya mu nzu y'Imana umaze imyaka ingahe wabaye uw'umuhanda wabaye uw'ikaritsiya wabaye uwakazi wabaye waho ngaho wo mu rugo wo mu rugo wiri guhindura gasambi wiri guhindura gatebe intebe ya madivai yashushanyije aho wicara ikibuno cyashushanyije aho wicara ibyo ni ibiki urinde utagira ikintu ushima Imana ndagira ngo tuganire ndagira ngo muri uyu mwanya untege amatwi Imana yo mwijuru idutabare cyane kandi iturengere cyane ugeze he hangana gute ugeze heho kumva utagira icyo usaba Imana kuburyo umuntu yakubwira ngo dusenge kuburyo umuntu yakubwira kubaha Imana kuburyo umuntu yakubwira ngo iby'Imana warangiza ukumva ugomba kubita inyuma y'amatwi yawe urinde ugeze he hangana iki hatuma utubaha Imana ubire ngo garukiraho Imana niyo yakuremye ahuri ntaguze uburyo wahageze iyi si uriho naguze uburyo wayishyizeho hari Imana yakuzanye kuri iyi si kugira ngo ukore ibikorwa byayo hari icyatumye uza kuri iyi si hari umugambi Imana yakuzaniye kuri iyi si kuki udatekereza kuri icyo ngicyo kuki utibaza kuri icyo ngicyo ngo wumve ko wabaye urusoro mu nda y'umubyeyi wawe ngo wumve ko yaguteruye mu byahi akakuremera imyenda ukagenda uyisiga ugakuruka igisekera mwanzi ugakuruka ba umwana ushamaje uraho ngaho baterura buri wese akakuterura yaba n'umwanzi akaguterura udatinya guterura umunyorogoto udatinya guterura ikimonyo udatinya guterura urushinshi ubona inyamaswa ukayisanga ubona nacyo uri cyo utazi cyatsinururo none ukakura ukaba umwangavu ukaba ingimbi ugakura ukaba umusore ukaba umukobwa abantu w'igikundiro rwose abantu bakageraho bakwifuza ukagira igikundiro none ukaba warakuze ukaba waraye umugabo ukaba warabaye umugore ukitwa papa runaka ukitwa mama runaka ukaba warabaye igikwerere ukagira abana batatu bane ukagira abana batanu uyu munsi wa none ukagezaho wumva udashobora kubaha Imana udashobora gutekereza ku nsira y'Imana udashobora gutekereza aho wavuye ndagira ngo nkubwirire ijambo rivuga ngo iyo wibagirwa iyo wibagiwe amateka wica amategeko uri kwica amategeko y'Imana uri kwica amategeko y'imibereho ya muntu kubera ko wibagiwe amateka nitaye aho wavukiye nitaye ibyo wakuriyemo nitaye ubushobozi wari ufite ariko ndagira ngo ngo kubaha Uwiteka nibyo bya mbere bibiri iravuga ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge kuva mu byaha niko kujijuka ndagira ngo nta bujijuke ufite udafite kubaha Uwiteka kubaha Uwiteka nibwo bwenge nibyo bya mbere kubaha Uwiteka niyo turufu ya mbere ushobora kurisha mu mibereho yawe niyo turufu ya mbere ushobora kurisha muri bagenzi bawe kubera ko ubaha Uwiteka kubaha Uwiteka bikuzanira ubwenge kuva mu byaha bikaba ikindi tufu irenzeho Imana yo mu ijuru idutabare cyane iturengere cyane Imana tugire neza kuba Uwiteka nibwo bwenge kuva mu byaha niko kujijuka Imana tugire neza nubwo wabariza amashuri arenze
nubwo warize amashuri angana gute hiyongereho kuba Uwiteka hiyongereho kuva mu byaha hiyongere ngo uzabikirangirire nubwo utabikirangire muri iyi si nubwo utamenywa n'abantu batandukanye nubwo utamenywa n'amahanga menshi nubwo utamenywa n'ibihugu bikomeye nubwo utamenywa n'imigabane ikomeye nubwo wa utarurira indege ariko waravuye mu byaha kandi wubaha Uwiteka uri ikirangirire mu gihugu cyo mwijuru haleluya uri ikirangirire mu gihugu cyo mwijuru abamarayika barakuzi ndetse data rimwe na rimwe agutuma ingabo ze ari bo marayika bakurinda nicyo gituma uryama ishishi nizi kujya mu mazuru nicyo gituma uryama ukarara wasamye ugona ariko ibimonye nibikujye mu zuru ndetse nana kimwe habe n'igihe habe n'umuserebanyu ushobora kuza urabizi ko no mu nyumba zikomeye umuserebanyu ujyamo mu nyumba z'abambi umuserebanyu ugerayo ariko uraryama ugasinzi ira imuserebanya ntuze mane tugire neza ntuze ngucengere mu kanwa ka niyihe mbaraga gukoresha niyihe mbaraga wiha kugira ngo ukomere muri ubwo buryo kugira ngo uhagarare muri ubwo buryo hari udusimba njya mbona no mu nyumba zikomeye tubamo no mu nzu zisize amarangi tubamo zihindura amasura ako gasimba narakitegereje sanga iyo kari mu nzu irimo imirayi gasa n'umukara iyo kari mu nzu isize amarangi gasa n'umweru kugeza ubwo iyi nzu ikeye ubona amazi ari mu nda yako kubera ikiri mu kari mu nzu ikeye agasimba bita Marie Jose murakazi mwese ako gasimba ntaho kataba ako gasimba nta gihugu katabamo ariko uzakarebe ne uraryama kare agasimba bavuga ko ngo iyo amazi yako avuye mu nda ngo agatakara mu biryo ngo na acide ikomeye cyane ngo na acide ikomeye cyane ngo ayo mazi uyanyweye cyangwa ukawurya ibiryo ayo mazi yako yatakayemo ngo ushobora gupfa nawe wavurizwa ariko nayo ngo utangarize ngo kare agasimba kaba mu nzu zanyu ariko naho urasanga kaguye mu biryo naho urasanga kaguye mu mazi naho uraryama ngo usange kakwinjiye mu kanwa naho uraryama ngo usange kakwinjiye mu mazuru yo Imana ishimwe yuko ari Imana iturinda twaba dusinzirika turinda twaba turyamye katurinda twaba tugenda mu nzira ikaturinda ikaturinda n'ibikoko nk'ibyo byose ikaduprotege ikatuzenguruka ikadufubika ikaduheka haleluya Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro Imana itugire neza kuba Uwiteka nibwo bwenge kuva mu byaha niko kujijuka Imana itugire neza ongera wirebe ongera wisuzume ongera witekerezeho Imana yo mu ijuru dutabare cyane utitaye ku byo wabuze utitaye ku byo wahombye utitaye ku byatumye umutima wawe bakahebwe utitaye ku byatumye umutima wawe umera nk'udakoreka ubigatuma wasuzugura imana uri muntu mane tugire neza ujya kuryama ukagira ni nk'igiye kuryama wabyuka ukabyuka wiruka ndagira nkubwire ngo nuzajya ubyuka satani waba yamenye ibintu byose uribwirirwemo Nkuko Imana iba yabipanze igenda ibona ikintu kigiye gusohora imbere ya ingendo zose wapanze mu nzira uri bugende mu gitondo Satani avuga ngo ngiye kumugendaho uyu munsi mugabize abadayimoni bamugendeho bagende bamubuza umugambi Imana yamuteguri Imana itugire neza ariko iyo usenze mu gitondo uba wiyandikishije mu bwami bw'ijuru warangiza ukavuga ngo ndiyandikishije mu bwami bw'ijuru barambaze ko nahageze ubu ngubu ngiye gutangira akazi ko mwatangiye akazi mwakoreye amakampani wari wabona umuntu ujya gukora muri kampani nabanze gusinya ko yahageze hari abatera igikumwe hari abasinya mbese benshi bafite ibimenyetso bitandukanye iyo bagiye gutangira akazi ka wari watangira akazi muri kampani nusinye ko wahageze imbere y'izina ryawe n'isaha uhagereye n'iminota uhagereye ugasinya ukavuga ngo ndahageze Imana itugire neza niba bisi babasinyisha kuki udashobora kubyuka mu gitondo ngo wicare mu cyumba cya wicare ku gitanda cya wicare ku ntebe yawe uri mu cyumba nurangiza uvuge ngo man muri iki gitondo nje imbere yawe nje mu bwami bwawe ndatabaza mu bwami bwawe kugira ngo uyu munsi wohereze ingabo nini n'intoya zive mu ijuru zije kuncungira umuteka icyo urumva gikomeye icyo urumva atari ikintu cyoroshye ugahamagara ya mana yakurinze
yakurinze hahandi hakomecha, yagukuye mu gisasiro gikomecha, yakurinze babagome, ukayihamagara ukavuga ngo cyagiye mana wabanye nanjye ndakubona, cyagiye wabanye mana, cyagiye mana wabanye nanjye ndya kubona, mbona imbaraga zawe, mbona ubutabazi bwawe, mbona uburinzi bwawe, none n'iki gito ndaguhamagaje uzundi uzunkomeze. Mana itugire neza, mana iturengere cyane. Wagenda kabiri gatatu ngo nabuze abakiriya, wagenda kabiri gatatu ngo basi asigaye mbwira nabi, kandi ugubyuka ukubita amashuka n'ibirago wirukanka, nagutabaza Imana, naguhamagara abamarayika, nakwiyanzuza mu bwami bw'ijuru. Mana yo mu ijuru idutabare cyane, iturengere cyane. Buri gitondo ugomba gupfukama ukabwira Imana ngo Mana nanjye ukomeze kundinda, nanjye ukomeze kundinda. Watani mugoroba ugiye kuryama kavuga ngo Mana ndaguhamagaye uzuncungira umutekano. Mana tugire neza. Wowe uryama amasaha 12, hari n'iyatagera, hari n'uryama 2, hari n'uryama 3, hari n'uryama 4. Kubera starago duhure naso muri ubu buzima, cyane cyane nkatwe dutuye mu mahanga ya Kigali, ndetse nuri mu mahanga atandukanye, mu mirwa mikuru itandukanye igize ibihugu bitandukanye. Mana tugire neza. Yongire ngo kubera ubuzima ari uryama n'amasaha 2, ariko amasaha abiri yonyine kwicara ugafata iminota 3 ukabwira Uwiteka ngo ndaguhamagaye, ngushimiye ibyo wakoze, n'uyu munsi ndagushimiye kukiri kumwe nanjye, kandi kubw'imbaraga zawe nkomeje kukuragiza nibirimbe. Ibyo bintu birakomeye. Mana tugire neza, Mana turengere cyane. Warangiza noneho ukagenda uvuga bose asigambira nawe, nabakiriya ntibona, nabuze akazi ndi umushomeri, ibyo ni ibiki? Uwiteka wakuremye, Uwiteka wagukoreye bije, Uwiteka waguhagurukije, Uwiteka ukikurinze, akakurinda abarozi, akakurinda abagome, akakurinda abagambanyi, akakurinda abashimusi, akakurinda gereza, wewe wa mugabo we, akakurinda gereza. Ni kuki udashobora gupfukama ngo nurangize umubwire? Mana tugire neza. Erega izo mbaraga niyo zigwanye, izo nyama ziguteyeho zikwereka ko hari icyo uri cyo, ni Uwiteka waziguhaye. Mana yo mu ijuru dutabare cyane. Kuki utagomba kuzikoreshereza Uwiteka? Kwa yaguhamagaye ikagushyira muri uyu mwanya kugira ngo ugire ikintu ukora muri uyu murwa mukuru, muri uwo murwa mukuru utuyemo, muri uwo muryango uhagazemo, muri iyo karitsiye utuyemo, muri urwo rusengero urimo, Imana ikaguhamagara ikakubwira ngo hagarara aha. None uhahagaze ute? Uhahagaze ute? Ahubwo warageze ukumva ngo nduwo ndiwe, uyu munsi nduwo ndiwe. Ndagira nkubwire ngo imbere y'Imana ibyo ntibikora. Imbere y'Imana nta na kimwe ushobora kujyana yo kuvuga ngo nduwo ndiwe. Imana yitwa Imana. Na Mose yagerageje kuyibaza ngo mbese ndagenda avuga ngo iki? Uravuga ngo iyo ubwayo iravuga ngo ugende uvuga ko nduwo ndiwe, kandi nitwa ndiho. Imana yitwa ndiho. Ndagira ngo buri gitondo utabaza ndiho, buri mugoroba utabaze ndiho, mu kaga gakomeye utabaze ndiho. Ndiho niwe mutabazi, ndiho niwe murengezi. Imana yo mu ijuru idutabare cyane, iturengere cyane. Nebukadenezari umunsi umwe yigeze guhagarara hareba umurwa yibakiye Babuloni, harangije akomanga mu gituza, haravuga ngo reba umurwa niwakiye Uwiteka aho ari mu gihugu cyo mu ijuru. Harangije aramwitegereza, haravuga ngo ni wowe wubatse uyu mudugudu, urabivuze urabihamye, ndetse unatanga ibimenyetso uranabikomeza. Ati kujya nkwereka ko ari Uwiteka waguhaye imbaraga, akaguha amaboko, akaguha ubwenge. Reka mbanze nkwereka akamenyetso gatoya. Yambwira ngo uyu munsi nusubira mu rugo, ahubwo hita ugenda mu ishyamba, kandi ugenda ijoro rya mbere wirirwe y'amanywa ya kabiri, itite nitaye kuri umwami, nitaye ko hari wicaraga ku ngoma y'ubwami. Ibyo ngibyo nabyitayeho. Icyumweru kirashira, ukwezi kurashira, hatavuga ngo ndabigenzane hari mu ishyamba. Ukwezi ati byakomeye, ukwa kabiri ati rega byakomeye, kwa gatatu ati ariko urabizi burya n'ibyatsi shobora kubyirengeza. Ate cyane rwose hatangira kurisha n'ibyatsi. Ntabwo yongeye kubona urwembe rwo guca inzara, ntiyongeye kujya muri saro kwikubisha ibitsisi. Reka mu ishyamba haba saro, haba sarado kwa fi, wajya gukubisha ibitsisi no se?
mwese mwishyamba haba abakobwa beza bazi gucunza mwishyamba se haba abakobwa beza bazi kumanura intoki bakazigeza mu mugongo babashima mu mutwe kare mwishyamba ibyo ni wabiyo habona neruka demezera ibyo yera bibuze kandi we hari abakobwa bazi gutegura neza bazi kudekora neza ariko ibyo ntago yongeye kubireba n'amaso ye yahise abibura mana yo mwijuru dutabare cyane Mani turengero cyane shuti mwene data ibuka imana yagukuye ibuka amategeko y'Uwiteka sigaho kwica amategeko ibuka amateka y'ibyo wanyuzemo usigaho kwica amategeko mani tugire neza iyo we bagiwe amateka y'ibiryo wariye amateka y'ibijumba wariye amateka y'imyumbati wariye amateka y'inzu zazi zifite amadirishya hameze nk'amaso y'inzovu amateka y'ibintu bitandukanye hari ku uyu munsi wa none ntago ubizi ntago ubyumva uyu munsi wa none uri muri urajya kugura amabati ukavugamo kushaka nyamara naguza aho wavuye naguza aho waturutse mu nzu z'ibyatsi mu nzu z'ibigonyi harababaye mu rwuri baragira inka baryama mu nzu zigondagonze bakubera kuragira inka mani tugire neza uyu munsi wa none urajya kuvugamo ubwoko bw'amabati wakwibagiwe wakwibutse wakwibutse aho wavuye mwene data ukaza tugashima imana ukaza tugatarama ku gihe cyacu ari gitoya bibiliya avuga ngo imyaka yo kurama k'umuntu ngo ntirenga 70 none iyo myaka urumva uzarama imyaka ingahe ku buryo utagomba gushima imana ibyo ngibyo birangiye aho ugeze naho ntaguhaza tetse ni iherezo ryawe ntaguriza wabajije Uwiteka iherezo ryawe yenda rikazaba ryiza ukagenda uri intwari mwiza baci kwifuza mane mwijuru idutabare cyane twasomye ijambo ryiza cyane duhagazemo muri aka kanya riravuga ngo kuba Uwiteka ni ryo shingiro ry'ubwenge icyo cyonye kuba Uwiteka ni ryo shingiro ry'ubwenge icyo cyonye kuba Uwiteka ni byakuye Dawidi mu ishyamba birangije bimumusa yari asuzuguritse mu bana ba Yesa yarasuzuguritse mu bana ba Yesa ndetse rwose igihagararo cye ntago cyamwemeraga guca kuri ba Minada ntago cyamwemeraga guca kuri ba Shama ntago cyamwemeraga guca kuri bakuru be ariko kuba Uwiteka bituma barengaho yo haleluya mani shimwe kuba Uwiteka ni ryo shingiro ry'ubwenge mani tugire neza kuba Uwiteka kwiga mashura raha ubwenge nyakuri ubwenge karemano abafite ibyo bafite ubwenge nyakuri bafite ubwenge karemano mane tugire neza mwene data nshuti y'Imana wowe uri kureba iyi video wowe ukurikiye channel yitwa Hitimana TV wowe udukurikirana umunsi ku munsi ndagira ngo utangarize iki tangira wubaho Uwiteka tangira witoze gukiranuka tangira witoze gufata ibintu nk'ibitari tangira gusuzugura ibigeragezo tangira gufata ibintu byari bikuremere ubiture hasi ubihereze Uwiteka arambuye amaboko akomeje kukwiherezaho kukwireherezaho kugira ngo umuzeho agutura imitwa mane tugire neza ngo ishimwe rye rihoraho Uwiteka ryose mu mutima wawe horana ishimwe mu mutima wawe horana ishimwe mu mutima wawe umutima uhore wishimye hora unezerewe zaburi yaranditse ngo ni muririmbire Uwiteka yuko ari mwiza kuko imbabazi ze zihoraho Uwiteka ryose uririmbire Uwiteka kuko ari mwiza kuko imbabazi ze zihoraho Uwiteka ryose Uwiteka akuremeye imbabazi muri aka kanya kubera ko wumvise iri shamba Uwiteka akuremeye imbabazi muri aka kanya kubera ko wumvise iri shamba kubera ko uteze amatwi iyi video mana yo mwijuru dutabare cyane Uwiteka aragutabaye Uwiteka arakurengeye kubera ko ugiye gutangira kumushima ugiye gutangira kumuhimbaza ugiye gutangira kumukorera reka ujye uvuga ngo jyewe mbure haboneke Uwiteka reka ujye uvuga ngo jyewe mbure haboneke we muri njyewe nugenda mu nzira wumve ko atari wowe uriho nujya kuvuga wumve ko atari wowe uvuga nujya gukora wumve ko atari wowe ukora nujya kugira ikintu ukora uvuge ngo Uwiteka we ngwino uhagarare muri njyewe ibyo birakiri Uwiteka we ahita ayishakira abakiriya kubera ko ni nawe wayizanye mane tugire neza tega amatwi ijwi ry'Uwiteka
tega amatwi ijambo ry'Uwiteka, tega amatwi imvugo y'Uwiteka. Imana iracyavuga, Imana iracyakora, ijisho ry'Uwiteka riracyari kubera. Imana itugire neza, riracyari kubera. Ahora bamwambaza, abahora bamutabaza, abahora bamuhamagara. Imana itugire neza, ko buke nuko bwije bamuhamagara bamwambaza. Imana dutabare cyane, turengere cyane kuwe Uwiteka, iryo shingiro ry'ubwenge. Mwene data, kuba Uwiteka iryo shingiro ry'ubwenge. Tugiye gusenga Imana, tugiye gusenga Imana, tugiye gusenga Imana. Ayiwe, tugiye gusenga Imana. Imana mwijuru gusure, Imana mwijuru gusa, Imana mwijuru kure. Ahantu uri byari biguchance, ahantu uri byari byakomeye, ahantu uri wumvaga bitemera, Imana mwijuru utabare cyane. Urahagarara imbere y'abantu ukipinga, ukisuzugura. Urahagarara imbere y'abantu ukumva ntacyo uri cyo, ariko Uwiteka yakubibyemo. Imana ikomeye cyane. Uwiteka ahagaze muri wowe, ikimenyimenyi nta wundi musa, ikimenyimenyi waje mu ipaki yawe wenyine, nta wundi mwazanye mu ipaki wajemo, nta wundi wigeze avuka ngo azane nawe. Imana yo mu ijuru dutabare cyane, turengere cyane, tugirire neza, tujye gusenga Imana. Imana yo mu ijuru gufashe, Imana ikugirire neza, Imana ikurengere cyane. Ihangane urebe ikintu kikugoye, ihangane ufate ahantu wari urwaye, ihangane ureba ikintu cyari kikuruhije. Wari uruhijwe n'ubukode, wari uruhije n'indwara, wari uruhijwe n'abaturanyi bahora bakuzengereza, wari uruhijwe n'abadayimoni batandukanye b'imiryango. Imbwa zirara ziriri iwawe, amapusa arara ariri iwawe, impfu zitandukanye z'inyamaswa zitandukanye urebye uko ukazisanga imbere y'umuryango iwawe. Ariko uyu munsi wa none tugiye gusenga Imana. Hohereza presence y'umwuka wera izi gusange mu rugo rwawe, presence y'umwuka wera izi koropa izo mbaraga z'abazimu, izo mbaraga z'abadayimoni zihunge mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Uyu munsi wa none mu gitangaza cy'Imana, uyu munsi wa none nimetso y'Uwiteka, uyu munsi wa none n'imbaraga z'Imana, uyu munsi wa none w'ikimenyetso cy'uko Uwiteka yagendereye wowe, yagendereye umuryango wawe, yagendereye urugo rwawe, yagendereye ubuzima bwawe, yagendereye akazi kawe. Taya sikalaide ki peregere sante tuterevo. Mani shim, mani habwe icyubahiro, mani tugire neza. Reka dusenge Imana. Hata kifodo tayi rasterebe nini asasoma. Oh, taya sika haidi kide ni kwa mando ya kide. Reka dusenga Imana. Ndumva Imana iri kumwe nanjye, ndumva Imana ihagararanye nanjye, ndumva Imana. Imana igiye gukora imirimo n'ibitangaza. Imana igendereye abayubaha, Imana igendereye abayitabara. Nayo ngengo niba wari uri muri sasenik, hava muri iyo sasenik uze hagarare murungu Imana ishaka. Imana ivugane nawe, isezerane nawe isezerano ikomeye. Data Imana ishobora byose, Imana yo mu ijuru, Imana isumba byose, Imana iri hejuru y'amashuru, Imana ifite imbaraga, Imana ifite ubushobozi, Imana ikiranuka muri byose. Mu izina rya Yesu nkweretse ubwoko bwawe Muraka Kanya, nkweretse ubwoko bwawe Muraka Kanya, nkweretse isi yose Muraka Kanya, nkuko iri mu biganza byawe, kuko ari wowe upfumbata ikiganza amazi akabura rwose, isi igakama, wakirambura ugahaza isi ibyo yifuza byose bikagaragara. Niko nkweretse ubwoko bwawe Muraka Kanya. Cyane cyane uyu nguyu wumvise iyi video, muhereze umugisha, muhereze umugisha, muhereze umugisha. Genda genda mu butunzi bwe, genda genda mu mbuto zo mu nda ye, genda genda mwami mu mirima ye, genda genda mu mashyo ye, mu izina rya Yesu muhereze umugisha mwami, muhereze umugisha mwami. Uyu mugore wabuze urubusa ndamusengeye mwami. Mu izina rya Yesu Kristo, mbaraga y'Imana nimukoreho, mbaraga y'Imana nimukoreho, mbaraga y'Imana nimukoreho. Mu izina rya Yesu Kristo, koropa ibyari biri mu nzira bitangira kubona igitangaza. Koropa ibyari biri mu nzira, mu izina rya Yesu Kristo, hajya kwakira igitangaza, hakumva dayimoni imubwira ngo nakiza yabona, ngo yabona mu biganza bye, nakiza yabona, yabona mu rugo rwe, nakiza yabonesha amaso ye. Oh, taya sikalaidiki peregere sante tutere. Mu izina rya Yesu Kristo mbaragaza ubutwa, Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo,
giraneza ubwoko bwawe mwami, hembura ubwoko bwawe mwami, hembura ubwoko bwawe mwami. Uyu muntu waruheze mu bushomeri musabe akazi muri aka kanya, magaze mu butware bw'ijambo, presence y'umwuka irizenguruke, presence y'umwuka irekore imirimo y'ibitangaza, presence y'umwuka irekore kuwizere, presence y'umwuka irekore kuwutegereje, presence y'umwuka irekore kuhagaze mu nzira yo gukiranuka mu izina rya Yesu Kristo. Muhereza akazi, ndemye akazi muri aka kanya. Ori aba basanga, ori aba batutere, ori aba bani yasasoma laidi kideni songa mu izina rya Yesu Kristo. Tayasika laidiki, turagushimiye Mana, turagushimiye Mana, uhimbazwe Mana, uhabwe icyubahiro Mana, uhabwe icyubahiro Mana, uhabwe icyubahiro Mana, turagushimiye muri aka kanya, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Urakoze rero Mana, natwe muri byose ibyo ushaka nibyo ushima, wowe kwitwe twese mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom.